Show Speed, umwe mu bashyitsi navuga ngo bari bategerejwe cyane hano kuri stade Amahoro. Urabona ko amaze kuhagera, yinjiye ari kuri moto. Kayishema yambaye umupira w'Amavubi, umupira ugizwe n'idrapo y'u Rwanda, arimo araguruka, arimo aragenda asuhuza abafana. Yinjiye muri stade afite abantu miliyoni 45 zimukurikiye. Nibyo rero ni Show Speed, ni umunyamerika. Bimwe mu byo azwiho ni gukora show cyangwa se ibitaramo bye cyangwa se ibirori cyangwa gusura ari live. Yagize gutya ku kuboko abari kubara bageze online. Muze babwira ko tumanutse mu kanya afite miliyoni 45. Akoresha imbuga nkoranyambaga. Ku bantu bavuga batese Show Speed ni muntu ki uri hano kuri stade Amahoro, navuga ngo ni umusore ukiri muto w'imyaka 20 wamenyekanye mu gukoresha imbuga nkoranyambaga. Akomoka mu gihugu cya Amerika, hanyuma rero yaramaze iminsi ari kuzenguruka ibihugu bitandukanye yerekana umuco waho, yerekana ibikorwa bitandukanye, ariko akabazwi cyane muri acrobacy, mu bintu biri acrobatique, ndetse akaba nyine agenda azenguruka ugasanga arimo arashyiraho ibintu bimeze nka challenge kugira ngo yobore FIFA ahita atanga igikombe. Uyu munsi rero ari muri stade Amahoro, urabona ko ari kugenda azenguruka, ari kumwe na ekipe n'ubundi imufatira amashusho ari live mu buryo nyine bivuze ngo uramutse ugiye nko kuri channel ya YouTube yewe uhita ubona ko ari live. Hanyuma rero bahise banamuhereza ingabo, arimo arabyina arigana umuco nyarwanda. Ni bimwe mu bintu nyine n'ubundi bijya bimuranga hano rero kuri stade Amahoro. Ku bantu bakurikiye televiziyo Rwanda hirya no hino, muri kubona ko ari ibirori biryoshye, bishyushye, bibereye ijisho, nyuma y'uko twinjiye muri half time y'umukino uri guhuza ikipe y'Indahangarwa ndetse n'ikipe ya Rayon Sport. Nakunze iyi tuwaye kuko nigaruka ku isoko, kuko ni umwirabura, niho kuvuga ngo reka nsubire aho ashobora kuba hariho avoka afite igisekuru njye kureba ibyaho. Nabonye ibihugu byinshi yatambutsemo, yagiye areba akurikirana imico yaho. So ubona ko rero ubundi icyo ashaka mu by'ukuri niho kureba ngo ni ibiki ubu buzima bushya ni ubuhe. Social media zazanye ibintu nyine, ni internet n'ikiyazanye. Nibyo. Hanyuma kandi icyo twababwira, Show Speed mu gitondo cy'uyu munsi yagaragaye ari mu birunga aho yagiye gusura ingagi. Hanyuma rero nyine gahunda yari ikurikiyeho kwari ukuza hano kuri stade Amahoro.